icyo gikombe polisi twahe ki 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 nani ki turno turayitwahe icyo cyo na nakushimira nuko dutsinze ikipe nka APR yari maze iminsi dutsinda match ziso yo biza yo baza dutsinda match ya gatatu bagomba kuba bari hejuru yacu so twagomba gutsinda match muhaji match irangira tubonye celebrate bikomeye cyane ni match ku giti cyewe rwakaneye kuri rwego Ya ni igikombe cyaryo cyose niyo cyabaye cy'umurenga bari igikombe ubugomba kugukanira so ni match nafataga match kome uko nandi ukira na equipe kome mu kipe mu gihugu cyacu so ubugomba kuburi serious Majya bavuga ko bihamagara ibindi twitege ko muri bibiri bindi nabyo mu gikina champion ari cy'amahoro ari ikindi kizataha Bya birashoboka cyane icyambere no gukora match ziracyari nyinshi mu cy'amahoro turacyarimo muri champion nago turatakara cyane nibaza ko dushizemo ubushake nk'ubwo twari dufite umunsi birashoboka cyane mwajire ndajya ngo nkubaze gatoya ku mukinyi mukinana urumwe makinyi beza mu Rwanda ibyo ntago ushidikanya classe ya mbere irimo baruvumu na baombaoma nawe ariko mwabonye umukinyi witwa Peter Agbrevor atsinze ibitego bitatu muri match ebyiri kandi byakuryohera nk'umukinyi ukina pasa nyene gupasa umukinyi mwiza nkuri niki ubona yongereyemo mutari mufite mu satirize bwanyu muri ino mikino navuga by'umwihariko ya y'ubutwari Ya icyo navuga no mukiye mwiza nabandi ni beza icyo cyambere nuko azigodinga umupira ariko nabandi turafite ba mugenzi ba Didier umuntu wese wihariya nibaza ko abara bakinyi beza nibaza ko nubwo baramuzanye ariko nabari bari beza kuko urebye kuri karandiriye twa dufite nitwe twaye turi hejuri muri champion ekipi ifite itego byinshi so urumva yaraje ku ninyongera nziza iri no kudufasha kandi nibaza ko nakomeza gukora neza natwe tuzamuye iyo mipira ku gitego cya kabiri tubwire scenario yabyo wari uhari uri acteur twabonye mutsinda haza imvururu byagenze bite muri rusange ya mupira sometimes mugenge so refo ku ruhande yasifuye ko ariko wo hagati yabibonye neza ahita sifura ko umupira ugomba kujya kwa APR mitangufata ndabona gavuba vuba so nibaza ko umupira sometimes ugomba gukoresha igihe abantu barangaye ugomba gukoresha igihe cya vuba APR ntabwo mwayifatiranye kuko umusifuzi yabanje kusifura habiri so ndibaza ko umusifuzi ufata icyemezo ari hagati niwe wafashe icyemezo ko ndi gutera niwe narebeye sinarebeye ko hanze akoze cyane murakoze